Akarere ka Ngororero ni kamwe mu turere dufite imibare y'igwingira ry'abana iri hejuru, abagatuye bakavuga ko biterwa nuko hakira ababyeyi babona ibyo kugaburira abana babo ariko ntibamenye kubitegura ku buryo birinda abana igwingira. Bamwe mu babyeyi bo mu murenge wa Nyange baganire na Prime TV bavuga ko ikibazo cy'igwingira rikabije ry'abana babo gihari ariko bari gukora ibishoboka byose bafatanije n'abajyanama b'ubuzima ngo babe babasha guhangana n'imirire mibi itera abana kugwingira. Abana bagwingiye barahari ariko turimo kugenda tubirwanya bitewe nuko harimo abanyabuzima bari kugenda batwigisha uburyo tugomba kubicisha mu nzira nziza. Ikibazo cy'igwingira na mu karere ka Ngororero mu murenge wa Nyange kirahara ariko turi gukora uko dushoboye ngo tugende tukirwanya turi kugenda gicika hari giye wenda n'umuntu yabaga samboga yazibona ariko ntamenye no kuziteka ariko ubu twahuye nabakangurambaga babishinzwe imirire mibi rero bari kujya bayivamo. Bavuga ko bagaburiraga abana babo ibiryo bitari gutuma bagira imirire n'imikurire myiza, kuko mu byo babagaburiraga wasangaga bibanda ku ndyo imwe, ariko nyuma yaho bakanguruye guhinga imboga mu turima tw'igikoni, ndetse bakanigishwa gutegura indyo yuzuye, ubu ngo hari umusaruro biri gutanga. Mbere bari batarakanguka nyine ngo bumve uko nk'umwana ugomba kumumenyera icyo gikoma. Ukaryenda nk'ibyo bijumba n'imyumbati, kandi bijumba n'imyumbati ntibyatunga umwana ku buryo yavuwe mu iryo gwingira. Icyo cyatezaga igwingira ariko ubu ngubu urimo kugenda bigabanuka kubera ko nta kibazo bavanye. Bamwe babahaye inkoko barya amagi. Tugira umurima w'agakoni tugahinga imboga zo kubagaburira bakarya neza kugira ngo tuzarwanye iryo gwingira. Shisha kibondo yiraboneka abana bamwe bagakomeza kuva mu mirire mibi. Kuvuga ngo mu gitondo tugomba kubaha igikoma, mu gihe tujya guteka indyo yuzuye turafata imboga, tugafata ibishyimbo, tugafata icyo gitoki cyangwa se ibyo birayi, twarangiza tugashyiramo amavuta, tugomba gushyiramo indyo ibyubaka umubiri, ibirinda indwara n'ibitera imbaraga. Nzabamwita Jean Marie Vianney, umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo w'umurenge wa Nyange, yemeza ko ikibazo cy'ubugwingire kidashingiye kuba ari ibiryo bidahari, ahubwo ko gishingiye ku myumvire ya bamwe mu babyeyi bataramenya gutegura ibyo bagaburira abana babo, bakaba bari gukora ubukangurambaga bugamije kubahindurira imyumvire. Twakoze ubusesenguzi dusanga ikibazo cy'ubugwingire ntigishingiye kuba ari ibiryo bidahari, kirashingira ku myumvire cyane kuruta uko cyashingira ku biryo bidahari cyangwa ibiribwa no gutegura ifunguro. N'abafite ibiryo ntabwo bashaka kubitegura. Hari ujya mu isoko agafata umwana akamuha umwumbati cyangwa ikijumba gusa kuko yabuze akanya ko kubikora. Ibyo nibyo tuba kugira ngo dushyiremo imbaraga kugira ngo abana bacu bagire abana b'imyaka ibiri, akamusigira undi mugenzi we nawe utaramenya ngo aramuha aramugaburira kangahe. Inshuro umwana agomba kurya bara ntibabizi. Nibyo tumwe kubigisha akagira ngo umwana ararya nk'uko abantu bakuru bariye, ndetse akagira ngo umwana arya nk'ibyo abantu bakuru ari ugutegura igaburirwa umwana. Ibyo nibyo turi kubaha, ariko mu by'ukuri natwe ubugwingire burahari ariko ni ngombwa ko tuburwanya nk'uko twabyemeje. Nyuma y'uko hari gukorwa ubukangurambaga ku mirire, ndetse leta binyuze muri gahunda NCDS igatanga ubufasha burimo guha ababyeyi ifu y'igikoma ndetse n'amafaranga 21,000 yo gufasha kugira ngo abana bakure neza, ababyeyi barashima ubuyobozi bwabigizemo uruhare. Shimire leta y'ubumwe yizeho ukabona yuko muri aka karere kacu tugomba kuva mu igwingira ry'abana kubera ko yazanye inkunga y'igikoma. Ababyeyi bamwe bagenda bahaga faranga bakabona uburyo bahahira abo bana, igwingira rikagabanuka nta kibazo. Ni ukuvuga ngo ngiye ndashimira ubuyobozi bwacu kuko bugerageza kutwitaho ukaza mu ngo bukareba rwose nabo baba bagwingije abana. Ni ba bantu batagira ikintu baba bari kwitaho. Akarere ka Ngororero niko kaza ku isonga mu turere dufite umubare munini w'abana bagwingiye, kakaba kihariye 50%, mu gihe mu mirenge igize aka karere umurenge wa Nyange wihariye 30%. Emmanuel Nsabimana, Prime TV mu karere ka Ngororero.